Asimbuye Juvenal. Sport. Ugasimbuye Juvenal. Asimbuye Juvenal. Nako asimbuye Muza General. Asimbuye General. General ya zamuwa presida. General ya zamuwa General Furu. Kadi. Oya ba. Karimu alamungane. Awa yetena general. Nukufuga iki. Nukufuga rero ngo. Mu gihe tukiri muri ibyo tukibaza twahise tubona itangazo nanone rya Kiyovu rivuga ko Bwana Mvukiye Juvenal abaye perezida wa umuyobozi wa umuyobozi mukuru wa kampani ya Kiyovu Sport Limited. Iryo ni itangazo naryo ryaje mu minsi yashize. Twagiranye ikiganiro kirekire na perezida wa board ya Kiyovu Sport Bwana Kayumba Jean Pierre, agerageza kudusobanura ariko n'ubundi wumvaga yaba twe yaba we hari ibyo batametrize. Hari yaba we twabazaga natwe twabasobanuzaga, hari aho yatubwiraga ati nanjye urujijo mufite nanjye ndarufite, ntago tuzi icyo Juvenal yifuza. Numvaga nashaka no kumwumva kubera ko Kayumba irinditwa nde Jean Pierre mufata nk'umwe mu bantu nava ngo batumye cyuvigera muri urwo rujijo irimo uyu munsi. Impamvu wenda kubye amategeko araza kudufasha metre munye ntwari Maurice. Nuko Kiyovu Sport burya ijya ku gushyiraho ba Juvenal. Hari baro mwese mwabonye turutse muri RGB. Mwayibonye se haje baro ivuye muri RGB. Iyo baruwa yavugaga ko Kiyovu Sport ifite abanyamuryango 20 aribo bazatora 22. Ariko babiri bari barapfuye harimo witwa Byumvuhore Mudi muramwibuka n'undi mugabo niba yitwa Nkudikinka bari batakirimo batakiriho bumva ntibari bahari kuri izo stati bagishakaga kugenderaho. RGB yavuga ko arizo yemera ariko Kiyovu ikavuga ko yari ifite izindi za 2017 za arizo za zahaga zatumaga barongeyemo aba ba Juvenal ba Bibi ba Hemedi barabafana basanzwe ruko batarabanyamuryango 2017 rero hari inteko rusange yabaye. Iyo nteko rusange ya Kiyovu ivugurura reka tubite stati zayo zagenderagaho za 2017 ari nayo yashyizeho uwo Kayumba Jean Pierre kuba yayobora Kiyovu nka nk'umuntu ari nayo yobora nawe ajyamo gutyo gutyo. Ariko muri icyo gihe bagiye muri RGB, RGB yanditse yabaruwa ko ariyo bazakurikiza mu matora. Bagezeyo baza gusanga hari abantu nka babiri gusa muri babandi 20 ubwo ni n'abantu nka babiri babona biraza kugora. Bagirwa inama yo gukurikiza stati nuvuga ngo recommendation ya RDB yabaha ya RGB yabahaye yo nk'ikigo cy'imiyoborere cy'igihugu yo gutora batorera mu zitarizo barageze bakurikiza ibya 2017 nizo zashobokaga zarimo abanyamuryango 131 kwanza sinjije 31 ndumva ntibageze babe bari 70 na icyo kintu rero navuga ko Kayumba ni wagambaniye Kiyovu ajya kwemeza stati z'abantu 20 kandi asize itegeko ryari ryaramuzanye ariko banahagera ntibarigendereho. Nibaza mu rukadire y'amategeko sinzi ukuntu metre aza kubidusobanurira ngira ngo wenda tutarajya mu bya kampani tunahereye no kuri n'inyuma aho aya makimbirane yatangiriye n'ariko nabyita cyangwa se kukutumvikana cyangwa se kutabona ibintu kimwe muri Kiyovu icyo gihe ibyo uvuga ahubwo bari basohoye amabwiriza yo kwiyamamaza noneho bavuga yuko umuntu utaramara amezi 6 muri Kiyovu nk'umunyamuryango atemerewe kwiyamamaza kujya muri komite nyobozi. Ariko ibyo ni bya 2017 2012 ntawe byakumiraga. Yego noneho aho naho ni naho komite yagiye. Niyo mpamvu RGB yavuze ngo bagendere ku ya 2012 inavuga ko ayo ya 2017 itayazi itayahawe. Nubwo ntekereza ko RGB siyo yagakuyeho wenda metere aza kugenda bimfashaho uko njye mbyumva numva cyangwa se mbisobanukiweho buhoro RGB numva itagatesheje na rimwe icyemezo cy'inteko rusange yose. Numva inteko rusange yakavugurujwe n'urukiko gusa rufite uburenganzira sizima ndiko ariko kwabara gusa hanavutsemo n'ikibazo cy'uko navuga ngo stati ya Kiyovu yari koze nabi kuko ni naho byaturutse niyo byahereye naho byaturutse ndavuga amatora ya nyuma aheruka ayo yatumye Juvenal aratorwa. Uziko bari bamukumira ibanze kuyimamaza bavuga ko twataramara amezi 6 cyane nk'umunyamuryango. Ariko ibyo bintu nubwo babivugaga gutyo ntabwo byari biri muri stati babivomaga muri reglement d'ordre interne za Kiyovu. Noneho bakavuga bati
stati iravuga ngo abanyamuryango bose bakiyovu barangana imbere y'amategeko. Eh, iyo stati ya 2012 ariko. Niyo ngira ngo ni niyo ya nyuma yari iheruka ngira ngo ni ya 2017 sinibuka neza ariko ariyo 2017. Bo urumva mbere muri 2012 arariyo stati no nyuma kubera ku iteko yahindutse basaba yuko ama imiryango yose ivugurura mu stati yayo bakayahuza n'itegeko cyashya. None se icyo gihe cya 2012 nibwo Kiyovu yakoze ayo mategeko kugira ngo ibya ISBL biveho bibe c'est qu'on a yo association sambitre creatif idaranira inyungu biveho byitwe kari miryango itegamiye kuri ariko yayita ariko impinduka iki gihe basabaga abanyamiryango ubwo ndavuga n'amakipe yose birimo n'amadini n'ibintu byo kongeramo urwego nkemuramaka niyo yari main amendment bakeneye muri stati niyo mpamvu Nazario Sport bose bagiye bayasubiramo bagakora ama version mashyashya. Iyo version cyari niyo bakoze bahita banakora na reglement d'ordre interne ivuga yuko nta muntu ugushobora kuba president atamaze nibura simwa ari umunyamuryango. Ariko baribeshya iyo ngingo inakomeye ntibayishyira muri stati ahubwo bayishyira muri reglement. Noneho stati ikabivuga ngo abanyamuryango bose barangana imbere y'amategeko. Noneho Juvenal aravuga ati niba ko stati niruta stati iruta reglement d'ordre interne yo kara nakana cyane ariko stati niyo bayita amategeko nshinga rwose ishingiro ya umuryango rushize none ubajyanye n'itegeko nshinga niko nta tegeko rya zari mu Rwanda ngo rirute none baravuga bati niba abanyamuryango bose bangana imbere y'amategeko kuki muri kuzana mu bintu bya simwa byuri bya simwa biravuguruza stati ari naho byahebihereye bijya muri RGB nayo irabisuzuma iravuga iti ibya reglement muvivemo mukurikiza stati. Stati rero aribwo none se kuki RDB yashatse yakoresha irya 2012 itakoresha irya 17 kandi n'irya 17 umva icyo kugukumira kutari kurimo icyo gukumira cyo ngire cyo nibanzeho nuko ari cyo cyabuzaga ivuna ari kwiyamamaza nyine ndavuga ko no 2017 muri stati nabwo ntabwo byari birimo ibyabuze umuntu kwiyamamaza ho bavuga gusa ko abanyamuryango bose ba Kiyovu bangana imbere y'amategeko nkibaza ku cyara DB yatanze recommendation cyangwa se yasabye ko hakurikizwa aya 2012 kandi ifite na 2017 iziko yabaye actually ntanubwo yigeze ivuga umwaka iyo yaravuze ngo mukurikize ibiri muri stati muri stati ariko yababwiraga iyo ariko iyo RGB yari yifite yari ntabwo ifite stati imwe muri RGB ikagira indi itarabona muri itashyize muri RGB ariko ivuguruye ya yindi ariko RGB itarabimenyesha RGB yashingiye kuyifite ntabwo yashingira kuyifite ibyo bintu amakuru rero RGB gukurikiza gushingira kuyifite n'ibyari rusange n'amakosa ariko uzi ko numero y'sport higeze kuvuka ikibazo cyavuga ngo stati y'Remera ngo stati y'Kicukiro ngo stati y'Inyanza ubwo byari ikibazo cyangwa ngo bagushakira umuntu ariko ikiro nuko amastati yose bari bafite bavugaga ko abanyamuryango bose bangana imbere y'amategeko noneho ubwo Juvenal itabona breach noneho kuri yo tuzabikoza ukundi ikindi gihe kuko n'ubusi ndumva impamvu tukivuga Rayon Sports nkaho twavuze ngo Rayon Sports nshya kuko mbona mu mategeko harajeho Rayon nshya ni kukurikije ukuntu batoye abantu bazanyemo mbona ko habaye nk'inteko rusange iri constituante n'ikintu cyasenyutse hakaza ibintu byo kongera kukibungabunga kazi igishya ni birebire zabitubwira mutumiriye nyine nagira ngo nabijemo kuko ratuma abijyamo kunyura oya nawe nabigarukaho nawe dufite mwanya wa Rayon nagira ngo yumve ko nagaruka abizi ko mushimiye aha muryaga ushaka gutuma ari cyo tuvuga akarinda agenda ubwo cyo twumvise cyo twa dukeneye cyihutirwa impamvu rero murije kumujyana muri company ndatekereza ari mushaka company nabwo sizi mwari muzi ko Kiyovu Sport hari company yitwa Kigali ni Kigali Investment Group CIG iyo mwari muzi kibaho ya Kiyovu oya ntayo hakabana Kiyovu Limited oya ntayo abantura ira irahari wapi yarahinduwe ntabwo yahinduwe ni hari company imwe reje hari company imwe uravuga hari ya 2018 sibyo yari yashyizweho igomba kujya mu mujyi wa Kigali ngo yaremere ko yajya control ibishingwe oya yari ibishingwe niba ari biki hanyuma ayo mafaranga hari indi abantu baricaye bateranya teorikoma miliyoni 300 nuko na list ndayifite gasama gera atanze 20 todore 5 ngenze ukuntu bagiye bavuga ngo naya ngaya bazemeranwa gutyo ariko batarabyandika nibwo hahise hatangira kuvuka ibibazo twe rero turimo turavuga ihari yanemejwe kandi niyo itarasenyutse ihari
Oya bo simbizi ariko iki gitekerezo icyo uvuze regisi nange harabyovuna byumvanye ko ndabizi ko hari company byo ariko bishobora ko byarangiye mu bitekerezo bishobora kuba kuko bigeze kwishyira mwe ngo bakore company batanga igishoro company yatangiriraho cyane ariko bishoboke ko iyo company itigeze ntago yabaye bagikomeza ngo bayitange bari bagiye gushyiramo mutahe nyine wa miliyoni 300 bihuse ariko ntibyabaye ubwo wenda bahise bayahemba baragira None se mukijyanye iyo company ukuntu yari gukora yagombaga gukora ku buryo kiyovu izagihabwa 30% bye bya dividend by'ibyo bagiye kugabana buri muntu wese akagomba kugira 30% ikaba bigiye bakagabana mu buryo ariko ayasigaye kugira ngo ndeke pita gye muri ikintu gikomeye hano problematique ihari muri kiyovu ni ikintu bita kuva muri gushifting kuva muri association ujya muri company yego No kuvuga ngo association igizwe n'abanyamuryango 160 ba Kiyovu nibo bari kuri state nibo banyiri Kiyovu yego Juvenal rero yazanye indi concept ivuga ngo ndashaka ko tujya muri company company yari sanswe ihari ariko nago yari active aravuga ati gye nibwo buryo nshaka ko tujyamo uburyo bwo gushyira amafaranga mu ikipe butunguka butazacuruza ngo bwunguke gye ndabona ntabukunze Nubwo dufasha Kiyovu ariko ibyiza nuko twashifting none tukajya mu buryo bwa business. Harabatarabyumvaga harabataragimiraga ariko amakuru ahari kugeza ejo nuko bemeye ko noneho company yatangira gukora. Yego. Ngira ngo niyo mpamvu Juvenal yanatangaje ko yagarutse. Ubundi company bari buyuze gukora ni RDB. RDB si itanga uburenganzira se? RDB iguha icyangombwa. Sibyo? Cyo gukora ariko icyangombwa cyari cya Kiyovu Limited. Kiyovu Limited ikomoka kuri Kiyovu Association. Sibyo? Yari kiri under Kiyovu Association. Ubwo Kiyovu Association niyo yari kugena uburyo Kiyovu company ikora. Juvenal agasaba ngo noneho dutandukane. Kiyovu Association izajya ukwayo ibe nayo umunyamigabane muri Kiyovu company. Yego. Igira ijambo muri Kiyovu company ariko ijambo rishingiye ku migabane izabifite muri Kiyovu Limited. Ndagira ngo abayivutuze kujyana kuko turivuza ko babisobanukirwa neza babyumve. Sibyo? Hari abagendera mu kigare bayoba ariko tuba twivuza ngo dusobanurire abantu. Niyo mpamvu twagutumiye metre. So uyu munsi principe yemejwe je mu nama ndagira ngo nyuguciremo muri make kugira ngo tuganire rero dushingiye. Principe yemejwe iravuga ngo Kiyovu Sport Association yari ifite Kiyovu Sport Company. Kiyovu Sport Company igiye kwigenga. Itandukanye na Kiyovu Sport Association. Yewe abayobozi bari muri Kiyovu Sport bayoboraga bahita bajya muri Kiyovu Sport Association. Juvenal nk'umuyobozi wa company agiye kwigenga acuruza ikipe nk'igicuruzwa cya company yitwa Kiyovu Sport Limited. Ni ukuvuga izaba ifite ikipe yitwa Kiyovu Sport FC. Niyo izaba ifite yewe n'umunteko rusange wa Ferwafa niwe uzajya ajyayo company niyo izaba ifite ikipe sibyo ikipe igiye mu maboko ya Kiyovu Sport Limited officiellement mu maboko yabo ijana ku ijana ikipe n'ose ntibizanyuranya ariko metre nuko turagiye kuvuga reka tuma umwanya mugani nawe atubwire uko bimeze reka tuvuge uko umutegeko biteganya no ibindi bigende byuririraho bo icyo waruvuze rikaba ricyo mperaho cyo kuvuga ngo ikintu cyabayeho habaye ko Kiyovu Association igende ikajya muri RDB igafungura company ubwo umunyamigabane iyo company ni Kiyovu Association niwe munyamigabane 100% w'iyo company ariko bishobora no kuba yagurisha imigabane no kubandi bantu nabo bakaza bakajyamo nk'aba shareholder nk'abanyamigabane iyo baje subwo bo bafata kuri 100% bya Kiyovu biba bitoya uburyo imigabane ihererekanywa uburyo umugabane uva kuri umwe ukajya ku wundi ni ukuvuga Kiyovu Sport yego au départ Kiyovu Sport Association ikipe y'umupira w'amaguru kugira ngo abantu babyumve neza n'undi muryango ariwo wose kuko buriya nako oya nyine impamvu waruvuze Kiyovu Sport Association ndagira nk'umuntu uturage udukurikiye yumve ngo ni Kiyovu tuzi yo ku kibuga oya ntago ari Kiyovu yo ku kibuga ni Kiyovu Sport Football Club ubu hano dufite ibintu bitatu dufitemo Kiyovu Company dufitemo Kiyovu Association dufitemo na Kiyovu Football Club ni ibintu bitatu tugomba gutandukanya nuvuga ngo rero abagiye muri RDB gufungura company ni Kiyovu Sport Association
bafungura company kuko nitekurevuga yuko iyi miryango itari ya leta n'undi ntago yemereye gukora ubucuruzi ntago yemereye gukora ibintu byari inyungu ishatse kubikora uva ukajya muri radio oya umuryango ugumaho ariko ugafungura ishami ni nka wing ni nka wing yaryo ikora limited cyangwa yo bana nuko basora n'indi byose bakore na business zabo ingira ngo murabizi ko hari nka amashuri hari nk'imiryango y'ababyeyi association de para bafungura amashuri za perugunga bagafungura ibikorwa by'ubucuruzi bikagira tini yabyo ku ruhande na association nayo ikabigihari ku ruhande ngo rero nuko nguko Kiyovu navuga ngo Kiyovu Limited yavutse noneho imigabane ijana ku ijana gusa ibinge ndi kuvuga ni supposition ni protect sound ntabwo ndabona ntabwo ndabona hari cyo bita ngo RDB certificate yitwa ngo full information ibigaragaza ngo iyi company abanyamigabane bayo ni bande ako nyandi kwa assuming yuko wari Kiyovu association yifunguje none imaze kandi nabyo of course bikozwe na Juvenari a president wa Kiyovu association noneho ubwo basha arabufite ariko of course yabyemewe n'inteko rusange none amaze kuyifungura ubwo bafunguye platform y'ukora ubucuruzi i platform abantu batari n'abayovu bemerewe nabo kuzamo bagashoramo imari kuko ubu ni ubucuruzi bwo rero bariririje kuko nyejo nahuye n'umuyovu ugomba kuba uri muri association nyejo nahuye n'umuyovu turi muri sport gena dukoze sport nini nyejo ndamanuka nzajya za nyabarongo nza mu kare za Norvege nkura n'umuyovu arambwira ati ubu ngubu mfite umucuti wanje witwa uyu mureyo dukunda kugarukaho cyane uhora muri cyo bambe muri ro buri gihe Prosper ati Prosper ukuntu yanga Kiyovu niba fungura amashami kuri no company araza ayagure ayihombye Kiyovu igenda ntabwo ariko bimeze bo rero ubwo bigenda umuyovu bo niko biri miseko ni ukuvuga ngo company itandukanye na association company ni ubucuruzi abacuruzi icyo bareba ntabwo bareba huko mwoka ntabwo bareba kandi icyo kimwe bari barakivuzemo ariko na company nazo zigira na bo statiza bora na makampani agira stati bayita ngo ni article of association ni document bakora yo kwemeranya ku bintu bizajya bigenga iyo kampani ese kampani yo mu nama ihagararirwa nande imigabane yinjira mate inama zikorwa donc ese yo tugura ubutaka tugura gute ibintu donc by'indani muri kampani ariko ubuse nk'uyu nk'urugero kuko kampani nk'urugero ubuse MTN ije kavuga ati dashaka kugura imigabane muri Kiyovu Sport Limited none se ba ntago bavyanga ntago bavyanga kuko buriya mu bucuruzi akenshi bareba amafaranga kurusha uko bareba ibindi bintu ariko ibyo ngiyo nta nikibazo ubwo ruko aho tuvane ko ni kimwe mu bintu byo muri Fort de Paris ya kampani yagize kuko icyo kintu cyaravuzwe oya ho harimo ibintu bishyize muri ugomba kuba umunyamuryango kugira ngo umunyamuryango ariko none twibuke yuko izi ni stati zigenga Kiyovu Sport Association niho bavuze ngo umunyamuryango ni ariko umunyamuryango muri limited limited rero yo ntabwo kano kanya ntabwo byata bikunda ko limited ntabwo nibwira ko kuri isaha baramaze no gushyiraho amategeko shingiro ya limited kandi ariko metre ngo Bernard arimo gukora anyway reka tuvuge ko naharavuga ko nta muntu ugomba kuzamo utari umuyovu bari byarasobanutse Juvenal yaje hano muri studio twari mubajije Hemed yaraje arabivuga Hemed we nababwira ko afite abantu 10,000 yabitse ahantu bashobora kuhita baza none se siko bivuga yavugaga ati ngiye nazana abantu 10,000 ngo bazaza kugura imigabane ntacyo bitwaye rundo etape ya kabiri nuko uvuga ngo ya company yamaze gushingwa imigabane ijana ku ijana ni ya Kiyovu association noneho bareta bavuga bati umugabane wacu uhagaze amafaranga runaka wifuza imigabane nazagura imigabane ihwanye n'ubushobozi bwe gusara kandi kano numvishe hirya no hino kubera inkuru y'isoka abantu babivuze ukuntu butandukanye bavuze yuko ngo abanyamigabane ngo batagomba kugira imigabane irenze 49% ku ijana kugira ngo Kiyovu nk'ishyirahamwe yo igumane 51% ibi ngibi biza kugira ingaruka mu gufata ibyemezo bireba na kampani kuko abanyamigabane bagira ijambo bitewe n'imigabane bafitemo ufate naho rwa ruzingiye nacyo cyagiye kigorana ariko nguhe ku makuru wenda y'ibyabereje mu nama kugira ngo bishingireho mbere yuko yamuhasi nabanza nkamubaza ubundi kampani yakwitwa ko kampani yajeho nta hantu bavuga ngo bari bavirishije amafaranga ya naya nuvuga ngo itangiriye aha kuko icyo kintu munze kukibazaho cyane nkumva yaba ari kampani baringa ni nkuko nanjye mfite kampani mu rugo idakora urakoze cyane imanza nyinshi z'amakampani nawe zivukira ngira ngo muzi ko hari n'undi muntu tutari buvugiye hano nawe ufite business nawe wagiranye ikibazo n'undi munyamigabane mugenzi we ni ukuvuga ngo
muri pratique uko bikora muri ADB ntabwo gusaba ngo uze wirikane ko avuye kwishyura kuri banki ayo mafaranga yafite mwebwe ni ibintu mwumvikanaho nk'abanyamigabane mugasinya ko company ubu nuvuga ngo mfite company yange nshobora gusinyira Sam Karenzi ko muhaye imigabane bagahita gahitaje muri ADB bakamwandika ibyo uko yanyishyu cyangwa tanyishyu ntabwo babyivangamo ariko niba musinyiye ibyo bita ngo transfer of shares cyo gihe we ahita bo umunyamigabane ushobora no kuyimuha umugani nta amafaranga guhaye ari ubushuti nuko nuko wahumuni si n'ubushuti gusa burya capital ntabwo ari amafaranga gusa ariyo bita apollo analysis ushobora kubumenya ngo tugiyewe muri company yanyu fite ubumenyi ariko bungana n'amafaranga ushobora kubara mu mafaranga ndakavuga ati ngenza abaha ibikoresho ntabwo nzabaha cash nzabahinza umukoreramo kubuntu ngiye wo mugabane wanjye bango iteka nago mugabane bara amafaranga uro gusubiza biremewe yuko ushobora kuba umunyamigabane kandi nta mafaranga likide watanze ariko icyo ubundi cyo bivuze none se company yose noneho oya nokuvuga ngo wowe imigabane yawe ibyo byo ndabyumva ko na umunyamigabane haka mu makuru nari ngiye kumwara mu gisubizo cy'ibintu urimo kwibaza icyabaye ejo cyari cyaranagoye kiyovu mbere nuko bavugaga imigabane ariko ari ibintu biri furu biri mu kirere sasa ejo cyabaye bakoze icyo bita estimation bagena agaciro ka company donc bagena capital ya kiyovu company baravuga ngo kiyovu company ubu tuvugana itangiye ifite capital ya miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda bazikuye he barabyemeza ziraharu ubu ntago bisaba ngo bari kuvuga ijana ntago ni nkuko bari kuvuga ijana ariko bo bagenye miliyari agaciro shingiro bazemeranyaho agaciro shingiro cyangwa se capital ya Kiyovu company ni miliyari 3 noneho muri cya kintu batumvikanagaho aravuga ngo Kiyovu company itangiranye miliyari 3 ariko muri za miliyari 3 n'ukuvuga ngo icyo bivuze ya capital n'isuko ntibabeshyanye no nago babeshyanye uko natabeshyanye baje baragenye bakoze estimation wende yangane gato registre ikintu avuga amateko kirakomeye cyane ibyo bintu bavuga barumva byoroshye mu kubivuga mu magambo ariko amateko bisobanuye iki bisobanuye ko kuko ni limited yo bivuze limited limited by shares bivuze ngo uburyozwe bwa Kiyovu Sport bugarukira kuri shares zayo zingana na miliyari 3 bivuze ngo Kiyovu iramutse igiranye ikibazo n'umuntu igomba kuzana za miliyari 3 zikaba ingwate yayo zikajya kwishyura ibyo yangirije abandi bantu cyangwa se ibihombo yateje cyane niyo mpamvu ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane bigomba wagombye kuvuga amafaranga utangije company ariko uzi kuno yafite reka twizere ko babitekerejeho mu buryo bw'amategeko ariko ugende ubanda kubwira ibyo bemeje bemeje ko za miliyari 3 ariko ariyo capital ya Kiyovu noneho muri za miliyari 3 ni imigabane ihari ingana na miliyari 3 sibyo umugabane wabo isoko muri company sibyo ariko kondisi iravuga ngo Kiyovu Sport Association itangiye ifite miliyari 2 ziri booked zi bookings za Kiyovu Association ubwo imigabane deja yamaze imigabane ya bookings yaraguzwe yaraguzwe ntabwo igurishwa ni imigabane ya Kiyovu Association anyway tugite guhererekanya kuko Kiyovu ntabwo yemerewe kugurisha imigabane yemerewe guhererekanya aha yo yahere ni ukuvuga ngo ifite 67% ku ijana deja au départ noneho ya miliyari imwe isigaye ari ifite agaciro ka 35 iri ku isoko sibyo yagurwa n'undi munyamuryango wa Kiyovu 35 urumva ko ufata miliyari 3 uzishyira mu migabane ku ijana miliyari 2 n'ikimo cya 3 urumva ni 33% isigaye ariko yatwawe ni 67% ni ukuvuga ngo asosiyasiyo ifite 67% ubwo abayivuba byumve neza niba uri umunyamuryango wa asosiyasiyo ubu tuvugana utangiye ufite 67% muri Kiyovu Sport Company noneho abandi bantu barimo na Juvenal sibyo bemerewe gushora imari muri ya miliyari imwe isigaye ari ingana na 33% ku ijana abandi basigaye barimo na Juvenal bemerewe kugura imigabane muri za 33% urabyumva ariko noneho kubera ko ya migabane ari
ari ari estimation ari ari donc ni ubu abavaluers barimo barayigenera agaciro Kiyovu FC sibyo barimo barayigenera agaciro ka gaciro kayo tuvuge basanze ifite agaciro ka miliyoni 300 disons ifite agaciro ka miliyoni 300 ubwo deja muri za miliyari 2 Kiyovu Sport yemerewe Kiyovu association yemerewe izabitanzemo 300 miliyoni 300 izabiguzemo imigabane ingana na miliyoni 300 wenda zingana agaciro kacu uko ko yemerewe uyo migabane ariko ntiyayihawe kuko ntirayishura birasaba kuyishura yes urumva reje no kuvuga iki za miliyoni 300 nibasanga Kiyovu ari zifitiye agaciro ubwo Kiyovu association deje irabiguze imigabane yifite agaciro ka miliyoni 300 irabiyiguze muri association haba yasigaye muri ya miliyoni muri za miliyari 2 yemerewe miliyoni arabasigaye miliyoni 1 na miliyoni miliyari 1 na miliyoni 700 ya miliyari 1 na miliyoni 700 abanyamuryango bahawe imyaka 3 yo kuba baguze imigabane ihwanye na miliyoni 1 na miliyari 1 na miliyoni 700 urumva muri ya myaka 3 ariko ngo baha miliyari 100 muri za miliyari 2 donc basabwe yo baha 30 imyaka 300 oya ahubwo ikintu nibaza aho harimo nakabazo kuvuga ngo abanyamuryango bahawe imyaka 3 ntago abanyamuryango aribo bazajya kugura imigabane yo ni imigabane ya association ni imigabane ya company anugana association ariko association zabigura imigabane ya company yego ariko association sizagura mu kintu cyayo agari cyayo ya company company si yayo iri ku ruhande company ni uko ifitemo miliyari 2 igomba kwishyura ni nk'umwenda ariko byumva igomba kugura association ifite umwenda Kiyovu Limited association banze byumve neza isanzwe ifite ikipe iyo kipe ifite agaciro ka miliyoni 300 kandi ariko niraje iyo kipe deja ihaye company sibyo kipe yahaye company association yahaye company ariko ko byumva reje nyende kubyumva neza yabicuruzwa bya company harimo niyo na ekipe harimo na ekipe ifite agaciro ka miliyoni 300 barayihandi inzovu bayihaye company ubwo bayegurishije company kuri miliyoni 300 kugira ngo bagire ya migabane yabo kugira ngo bagire ya migabane noneho kuri miliyari 2 za capital bageneye company hasigaye imwe miliyari 300 niho bahaye ikipe oya ntabwo turabimenya oya ntabwo bira ni estimation kuko impamvu ndi kubwira nuko ni nirano babwira geriya yakiye yindi bavuga ngo ntiyabayeho zishobora no kubijana nayo niyo bari bayihaye zishobora kuba nijana cyangwa zikaba na 200 ubu ni urugero nari nguhaye ariko Kiyovu association yemerewe miliyari 2 kuzigura no kuzigura harimo ko harimo ikipe yayo deja izahabwa agaciro runaka ikayifasha kugura imigabane muri company hanyuma imigabane isigaye iwanye na miliyari 1 na miliyoni 700 abanyamuryango bahawe babandi media yavuga ibihumbi 100 bahawe kwishyura buhoro buhoro mu myaka 3 bakaba baguze ya migabane ariko sibo gusa na ya miliyari isigaye iwanye na 33% nayo yahawe abandi bantu basanzwe nayo iri ku isoko nawe ubu ngucatse waguramo na dukuze oya ntarumuyovu ntibyemewe abayovu batari muri association cyangwa se baba bari muri association bagashaka no kugira imigabane bazagura iza 33% nabo bahawe ya myaka 3 yo kuba baguze ya migabane urumva noneho ya myaka 3 nishira company zicara bizajya gushira bararyanye byarabitanze wenda bazaba baranabikoze bazicara muri ya myaka 3 bavuga bati hari miliyari 2 twageneye association Kiyovu yaguze imigabane inganite byarayinaniye kugura ya miliyari 2 ariko yaguze ya miliyari 1 sibyo ni urugero
Sibyo cyangwa se ni 500. Gushira ko kantu abantu barimo guseka karenzi. Ibyo nturi kubisobanura. Usa nkaho uri kubwira abantu bafite za masters na za PhD. Byoroshye birakomeye ibintu nibyumvikana. Wowe urimo ubikomeza. Oya ngende kubyumva byumvikana. Wowe urimo ubikomeza. Ikintu kidasobanutse. Shares ni igishoro. Muri ya myaka 3 akaba yaraguze imigabane sibyo ingana na ya miliyari sibyo agasigara ari we ya miliyari noneho association za miliyari 2 miliyari isigaye bikagenda za miliyari 2 bakaba baraguze nabo iya miliyari hagasigara miliyoni miliyari iri free icyo gihe association company bazongera bicare bamanure ka gaciro sibyo bamanure ka gaciro bari baha ya capital dore ibyo bintu gusobanura ngibiriya aya ibiriya ntusha kumenya ngo birava he bijya oyinjye nako nibutumva ibintu nibuze ko abantu bose batabyobora kasobanura none se turi gusobanura kobera ko bikomeza ahubwo ngiye ibyo bintu biragoye ariko abantu bumve neza ngiye ndo bitagoye ngiye bitagoye biroroshye biroroshye cyane bisebe cy'amategeko n'ubwo ngo ibintu biroroshye hari niba kivuye hagaciro ka miliyari 3 kivu hanyuma miliyari byo bakazishyiramo na association zikaba ari umugabane association bakazi association ngo izigure izigure hanyuma baza association bizigure bazigukonsome bazigure bari bo bazigura hanyuma ni miliyari bayabashora mari nabo ngo bayigure nuko association none navuga ati mbere yuko tutangira kugura izo miliyari 3 turabona na miliyari byo turabona amafaranga reka tube tubahaye ikintu cyambere gifite amafaranga dufite kitwa Kivu Sport FC baba riyo bagure batanze iyo amafaranga menu niza miliyari 2 batanze cyo tutaramenya gaciro kayo wenda kazamenyekanyeje cyangwa ejo bundi niba ari miliyoni 300 niba ari 100 ubwo nizo association bayishye muri za miliyari 2 muri ya migabane yigira kugeza ayandi kugiranga azuzere miliyari 2 niba bari imyaka 3 batarayishura bazicara bavuga ati agace ayo bishye niyo hawanya gaciro kayo vuzo ayo bishye za 67% tuvuge ko zihwanye na miliyoni 2 metre tuvuge ko sibyo noneho association yashoboye kugura imigabane bagurishijemo n'ikipe yabo tuvuge ya miliyari 1 sibyo ubwo baguzaho 37 baguzaho kangaho 33 hanyuma ya migabane isigaye 33 nayo yari ifite agaciro ka miliyari abashoboye kugura wenda baguzeho miliyoni 500 yubanye na 17 sibyo bazicara bavuge bati okay imigabane ya kiyo ya a company yacu noneho capital yacu ni iyi ngiyi tubonye ni miliyoni ubwo ni miliyari 1 na miliyoni 500 bivuga ngo Kiyovu nta gaciro ifite uyu munsi tuvugana bacho Kiyovu Sport FC hagahari hagahari kuko na migabane baragura uri kuvuga FC cyangwa se association byose agaciro kazagenwa mu nyuma y'imyaka 3 yes yes ariko gaciro karahari aho ubwo capital yari ariko eja ni izina Kiyovu bwa ryo na gaciro regarage dushaka kwicara hano no context ya cash Ni radio. Ashaka kuba afite radio na televiziyo. Sibyo. Nyuma y'imyaka 3 akaba yakwicara akavuga ati ngiye gukora reinvestment. Nongereho nibinyamakuru, nongereho nibindi. Cyangwa se akaba yavuga ati sibyo, reka nkureho televiziyo sigarane radio gusa. Ibyo nibikuraho ko Fine FM ikuraho izindi business wenda zari zigoye cyangwa se ikaba yazongeraho bitewe n'agaciro cyangwa se n'ubushobozi so ukiyo vizicara mu myaka 3 vuga iti rero twari twiyemeje ko imigabane yacu ari miliyari 3 ariko ikigaragara capital dushoboye nka Kiyovu kandi wibuka ko ayo mafaranga azaba ajya mu ikipe sibyo azaba zugura abakinnyi azaba yunguka cyangwa home bazicara mu myaka 3 bavuge bati agaciro capital ya Kiyovu dukurikije imigabane yaguzwe n'abanyamuryango sibyo 300 ari miliyari 2 sibyo icyo gihe
ya za miliyari ebyiri zibe ijana ku ijana. Buri muntu ya migabane ijana ku ijana. Uruhande miliyari eshatu bijye kuri miliyari. Barebe no na buri ruhande rwagiye. Uru ruhande rwatanzanga. Rwatanzanga. Sino byumvikana. Sibyo byumvikana. Harimo akaba. Ngo birikumvikana. Eh, baretse batuveja. Baretse tuve na. Ubundi tuve mayitse. Ati minota 17 nibura nka 14 ayikoreshe. Harimo akabazo. Akabazo ka mbere nuko iyo utangiza kampani ushyiramo igishoro gihari. Oya na ibyo ngibyo birumvikana. Ibyo navugaga. Igishoro tuvuga. Igishoro gihari kandi batakikubaza. Ntabwo ari cash. Oya igishoro ntabwo ari cash. Twavuze ko n'izino ubwaryo Kiyovu Sport ni igishoro. Ubwo icyo bita marika commerciale. Nayo bwa brand nayo niyo ngiye barimo bahagacire rero. Nuko uvuga ngo igishoro kigomba kuba gihari. Noneho uko yivuze ngo ntangije kampani imigabane yayo ni ijana buri mugabo ufite wenda miliyoni ebyiri ugakuba ukavuga ati gacuro kayo muri sayi na yangaye ayo mafaranga agomba kuba hari wenda atari muri kashi ashobora kuba ari muri aporo y'ubwenge ashobora kuba ari muri aporo y'amazina ashobora kuba nk'ikipe ubwayo ifite agaciro ngo ni ikipe isanzwe iyo twavuze agaciro kayo ko kazaza ashobora kuba ari amafaranga usanga kuri konti yawe ukayitangiza ariko ikipe ntagaciro ifite aka kanya kari positive metre uyu munsi Kiyovu Sport yaragiye ifungura kampani yego ivuga ko ifite agaciro ka miliyoni ijana miliyari sibyo roje yawe ntari miliyoni ijana zari zihari se oya ntabwo ikidahari ni amafaranga izo miliyoni zigomba kuba zihari mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko zigomba kuba zihari ni nako bimeze rero let's go bimeze ubundi muri Kiyovu n'ubu nabwo niko bimeze n'ubu ubwo icyo bazakora mu myaka itatu nukuzishyira mu mafaranga none ariko ntihazamo none se uyu munsi urumva ko zidahari ejo abavari wazi bahagaciro Kiyovu abagiye guha agaciro Kiyovu bagasanga Kiyovu ifite miliyari eshatu ntizaba zihari ni ukuvuga ngo Kiyovu bo niko babiryenye bati twebwe kampani yacu itangiranye igishoro cya miliyari eshatu kampani ya miliyari itangiranye miliyari eshatu niyo kapitali ariko kapitali babivuze ngo ni igishoro muri langaje yoroshye kapitali ni igishoro ariko muri RDB barabikubaza kandi ntibayakubaza ngo umuntu wese ufunguye kampani ashyira ariya amafaranga kandi ntibayamubaza kandi ntibayamubaza udekarara ko ari eshatu ufunguye ariko kugira ngo uzagura shares azaze ntihazamo abandi bantu bakishyura imigabane yabo nawe bazagusaba nawe kwe yakubiye kuvuga ngo ariko emayo cyo utari kumva nuko bavuze ko nibishyura abo bandi nyuma ya time runaka bagasanga wa wundi imigabane atarayishyuye bashobora kurangira bigaragaye ko tuvuge wenda niba ari kampani abo ngabo wenda ba Juvenal waguze iyo migabane isigaye afite nka 90% ikipe isigaranye 10% mu gihe byayinaniye nuko bimeze aho niko bimeze Muri asosiyasiyo habamo ibintu bishingiye ku marangamutima abeguza abagira gute ariko muri kampani nyiri ijambo rufitemo amafaranga none se reka tuvuge ko aya mateka ushingira uyu munsi ariko ameze ariko twavuze ko igihe nikigera bagasanga amafaranga yarabuze nka Juvenal asigaye 90% yose y'imigabane azatanga proposition yo kwamendinga amategeko ya kampani cyane uko bazayanga niba ufite ijambo ibyo nabyemeye ariko ikibazo ni wowe yatanga nyine abo abanyamuryango bacyo bavuga bahawe imyaka itatu kuba babishe ayo mafaranga nibahita yishyura nibo bazaba babanje kurimita kwanza mu bucuruzi bakavuga ngo ni abayovu gusa aho niho bahise bakicira hambere
Yo bareka bakavuga ati ntuwese ushaka. Abasigaye bafate mero anange nabye avuga ko ubundi samu. Ba ntago bari kuri mitago bashakuza namwe. Ubucuruzi nta muntu uri mita. Ushinza kabari. Aba bavuga kabari kazanyweramo. Oya oya abamukuruza. Fite uburenganzira bwo kuvuga nti akabari. Oya ntago uvuga ngo abazanyweramo. Kuko kunyweramo byo nta kibazo ni nkuko umukinyi bitamusaba kuba ari umuyevu kugira ngo ayikinire. Umukinyi yakinira niyo yaba ari umureyo. Bizwe. Yazaga akazi ariko mfite uburenganzira bwo kabari kanje kuvuga ngo nzaha imigabane murumuna wanjye cyangwa mwene wacu ntabwo nzagurisha imigabane umuntu ntazi sibyo ibyo ni uburenganzira no kureba ariko business wise ntabwo ari byo kuko ndago haye urugero uyu munsi i company nkazamu company nka za MTN ariko niza ngo ratacyo biri mise biri mise attention business yabo igicuruzwa nyamukuru cyabo kizaba ari ikipe ikipe rero hari impamvu nyinshi ugomba zigomba kuba donc ugomererwa kwinjiramo ariko sama ngo rero ubyawe ni we vuga ngo Prosperia ariko ntago ari company ikipe ni kimwe mu mutungo wa company oya ni urugero Prosperia avuze ati ngiye ndaje mfite miliyoni zanje 500 zo gusenya Kiyovu FC sibyo yego ngiye gushaka zanze gende ariko ngiye gusenya Kiyovu ngiye kugenda nkuremo iyo megabane sibyo hanyuma nsenye Kiyovu n'ose nibyabaho n'ukuvuga mu bwego bwo kubyirinda n'abayovu bazagura iyo megabane bitwaye iki ariko urumva abayovu ntabwo bazaboneka nibataboneka izagura agence aya mafaranga muri kuvuga ntabwo ari amafaranga make na amafaranga umuntu atashora mu bintu by'imipira cyane yashora hafite ubushobozi bashora ahandi abantu bafite ubushobozi bwo kuza muri izo miliyari 3 bashora mu bindi byabo bwite ntabwo baza gushora mu bintu birimo krebe birimo izinduru twibwa mu munsi n'umuntu ndi kukubwira iyo bareka bakaba ari abantu bose kuko urumva ntago barwa baje gushora muri association ahubwo ngira ngo sa mutwirebere oya bari ko baje kwishora gusa muri Kiyovu Limited ubwo by'amashayazi ni ibintu bafite amategeko abigenga niyo byanze bajya no mu nkiko ngira ngo mwari umushobora menshi bagiye baburana imigabane y'amakampani mu nkiko ahubwo reka turebe izi nzego zizakorana zite ahubwo president wa Kiyovu association n'abayovunira izina b'inteko rusange company uko bazakora company izabifite ba nyirayo komite inafite perezida company ese ninde umushyira ho so apana perezida umuyobozi wayo cyapasiyo cyangwa company nyine company yo ntabwo igira komite igira ba nyirayo igira strictire igira ba nyirayo nyine izabifite niba ninde ubashyiraho aba directeri ninde ubashyiraho board of directors bashyirwaho na board yaki oya board company zafite board aho birahera hejuru urumva kuri share ya boruda ni mukuru share boruda arashiraho board board ishireho ubuyobozi n'abakozi of course niyo mpamvu share boruda mukuru kuri ubu ngubu ni association oya shahuda mukuru ni association cyo ni association ariko ya ariko yahaye Juvenal ububasha nyine ikibazo afite ha kare ese byaje birivangazamo ntabwo byivasanga ubwo ikintu cyose bivuze n'icyo kare bivanga bireme mvuze impungenye mfite uyu munsi shahuda mukuru tukurije agaciro batanze ni Kiyovu Sport Association ko nifite miliyari 2 kugeza ngo ariko ni nawe wenyine ahubwo haru kweza ni wowe wenyine ko nawe ndwaca amafaranga kugeza ubu nawe ndurajya ese ejo babyutse nyuma y'ino championnat in the phase rirangiye bakavuga bati twebwe Juvenal twabonye ruko kuyobora nabi tugukuye ku buyobozi bwa board ntibyashoboka niba ufite uburenganzira oya ubushobozi bwe ari bwo bwose yobora akuraho ibyo nta kibazo niba ngo bamugore babikora rero ubundi Juvenal niba bamushyizeho Juvenal ari munsi kugeza ku myaka 3 irangiye Juvenal akorera mu ijambo nyine ariko banza ya general banza uzamuyobora banza mfite kitumvu uyu munsi banza mfite kitumvu uyu munsi ikihe ikipe FC yahawe company of course iyo company ibyo birumvise izashyiraho board yes board ya company izaba ihagarariwe n'abantu bo muri association bazaba bari muri kuko ari kivuze ngo board ngo umuntu ngo nazajya no muri ngo mu nteko rusange ya Ferwafa bitari byo oya oya cyo faza gagenze ubwo imana aka company ntabwo izajya muri nyizo mwakavuzeho umuntu uzajya ujya muri Ferwafa association ni general oya cyane ntabwo ari byo ni automatically general na chief afite ni president wa association ni hejuru ibyo byose kuba hejuru ntibivuze ko ari managing club kandi muri Ferwafa wibuke
ukurikiye Ferwafa, Ferwafa ni impuza amashyirahamwe, ikora n'amasosiyasiyon. Abanyamuryango ni amashyirahamwe. Ntabwo kampani ya Kiyovu ari umunyamuryango wa Ferwafa. Ikiri umunyamuryango wa Ferwafa ni association iyobowe nande na general. None se reka nkubaze. Ahubwo general ahubwo ndumva ivenari bafashe. Reka nkubaze. Reka nkubaze KNC. Nuzayo yanditse nuko ariko kubira ko bayise muri yanditse muri RDB umunsi wose umunyamuryango ntatora muri Ferwafa none niyo mpamvu rero na kampani muzaba yanditse ni kampani oya ntago kampani cyereka igihe igashinga ikipe ikahahira mu cyiciro cya kabiri izamuka igatse kuko yanditse muri Ferwafa none se ni kandi bavuga ko yaguze ikipe kampani yaguze ikipe ya Kiyovu FC oke ntakibazo oya so yibura mu myaka 3 oya already Oya, bayitanze ndabyemera. Ikibazo turi kubona uri kwirangiza Karenzi. Ikipe ya Kiyovu Sport FC yahawe company. Iyo company ikaba ari company nyine wende kuri umunsi ihagarariwe chairperson washyizweho yitwa Juvenal yashyizweho na shareholder munini ari we association. Wo shareholder munini rero association. Nubundi ni ugifite ijambo ku ikipe club. Kuko nuguvuga ngo kuba club iri munsi ya Juvenal ariko Juvenal nawe ari munsi ya association yowe na general. Bivuze ngo ejo general afite uburenganzira bwo kuvuga kuti Juvenal turahawe company. Impamvu ni iyi ngiyi. Bafite ikipe yitwa Kiyovu Sport. Sibyo? Deja nubwo barimo bavuga imigabane iri fictive, sibyo iri mu kirere ariko bafite equipe ya FC. Iri miraning uyu munsi yananiwe guhemba yananiwe kuza mu myitozo sibyo barashaka iri chance bafite nuko bashaka ko iyo kipe iza igaturuna igakomeza ubuzima bwayo bwa buri munsi nk'igicuruzwa cyahawe company sibyo nuko uvuga iki guhajwe na Juvenal company nuko kugira ngo akomeze akazi ibyo turabyemeranyaho ijana ku ijana ya kipe ibeho ariko ntago biri buhure samu birahura nuko uvuga ngo Juvenal bamuhaye inshingano za president wa board ariko zo nshingano ntago zimuburenganzira bwo gufata amafaranga ye nka Juvenal ngo yakoreshe muri Kiyovu azayakoresha nk'imigabane aguze ariko ahubwo banza byumve muri icyo tumva guhera uyu munsi Juvenal amafaranga azajya akoresha mu ikipe azajya yitwa imigabane aguze mu ikipe ahubwo azajya binguza muri ya miliyari oya muri ya miliyari yagiye ku isoko itari ya association Juvenal azajya agura mu migabane hari ikintu bita urumva muri kampani ro muri ya myaka 3 tuvuga ko buri sezo ku ikipe azajya ashoraho miliyoni 300 reka dizo sibyo ubwo buri mwaka azaba agura imigabane ya miliyoni 300 muri Kiyovu company sibyo zase ya myaka 3 bihaye naba yashoye miliyoni 600 cyangwa 700 magana 900 tuvuye ko sezo yakoresheje 300 sibyo ya amafaranga azaba ashora mu ikipe muri iyi myaka 3 bihaye azaba agura imigabane mu ikipe yes turabyemera muri iyi myaka 3 rero bazicara vuga ati okay Juvenal waguze imigabane ingahe Elegitore nyanguze imigabane ya miliyoni 900 muri iyi myaka 3 ikipe azayegukana sibyo yabyashyo association muri za miliyari 2 mwaguze imigabane batanzanga nizibura nyina zayitwaje ibyo nabyemera ariko ikibazo none se Juvenal yemereye kugura muri association akagura no hakurya muri association azayatanga kandi nawe ari umunyamuryango azayatanga nk'ibisanzwe nawe umunyamuryango hari ibintu bita imigabane nguzanyo ni nk'ibisanzwe yasobanuraga iyo utanga amafaranga muri company nawe uyirimo ya amafaranga urimo kuyiha nyuma zikonvertisa mu migabane noneho uko imyaka igenda ishira imigabane izagenda izamuka birumvikana rega noneho ubushobozi mu ijambo reka nuko mwunganira noneho si niyo azagura gusa yego kuko nyuma yuko company ishinzwe kemezwa n'inteko rusange bemeye principe yuko umuntu yamafaranga atanga muri Kiyovu yatanga mu migabane arahera no kuyakira no kuyashize ayo komite izayicara kemeza iti wayatanze nk'imigabane azabarwa ariko nakomeza dusobanura icyo rero icyo rero mbo nicyo gukintu ni ukuvuga ngo amafaranga agize atanga buri munsi azahinduka imigabane ariko igihe nikigera cyo kongera ngo bicare barebe bati uyu munsi abanyamigabane ba Kiyovu kampani ni bandi bamaze gushyira mangahe mwebwe association mwashyize mangahe niho hanzu wasanga afitemo imigabane inarenga na 50% ese amugani n'izamuke erega buriya ntabwo isanga wagiye 90 apfa kugira 51 kuko icyo gihe iyo bagatora
hatora ubwinshi bw'imigabane bivuze ngo ikintu cyose azavuga nagira hejo ya 50% kizemeza cyose azavuga azatsinda abandi kuko baratora yee imbatora kafitemo 50% azajya buri munsi abahigika rero ikindi cyuko aya mafaranga yatanze mbere aho bavuga ngo afitemo nka 3 million amaze kugenda atanga oya we ahubwo bivuga ko bijya muri miliyoni zirenga 800 gutyo oya daho cyangwa nayiguze icyo rero icyo ngicyo nicyo yuganiriye na bamwe abayuvuga ariko harabazicara Haro bazicara bakubayemera. Ayo mafaranga hazakorwe audit. Cyangwa se yakorwe. Cyose nuko bavuga ko bayemeza bahereye ku gihe iyo company yemerejwe n'inteko rusange. Ku iyo company yemezwe n'inteko rusange nibwo bavuze ko umuntu uzaje utanga amafaranga muri Kiyovu azafatwa nk'imigabane. Niho niho abatsindira. Abatanze mbere ya 2 yemejwe rya 2019. Iyi company oya utwa gestor umumagaye. Arambwira ati unyibukirize Maître Maurice ko Juvenal n'umunyamuryango wa Kiyovu wemerewe na za miliyari ebyiri bageneye association kuba yaza akaguramo miliyari ariko nazigura izo miliyari ntabwo bazigeneye abanyamuryango izaba ari iz'abanyamuryango ni za association niko nazigura abagura association no guteza imbere izi umuntu ku giti cye wemerewe gufata muri za 3% niho yajya gushakira njye nabonye ubuye association oya yaba yirangije agura association gutyo icyo yakora no kugurize hanyuma gakomeza kupeza ngo association itagura nyinshi hanyuma nyuma y'imyaka 3 akazasanga ize za rusewe ni za association bagahita bazihagacira abayovu niba koko ikipe yabo bashaka kuyigiraho ijambo baragura ya migabane batanga amafaranga niba byanga nibibananira ariho bigana nibibananira bazabona imigabane mike ihwanye n'ikipe bagire imigabane yee niko bizagenda ubundi aho yindi bazandi ikipe n'ubwo azaba yifite ijambo kubarusha samu ari ikintu ngira ngo ishuye amategeko ngira ngo tuvugeho urabona hari amadeni deja Juvenal avuga ko afite ku Kiyovu mufitiye y'ibintu yagiye agura jaje tabivuzeho ati impamvu zana batsinda ati nuko iyi company deja yabikoraga muri ya muri ya spirit ya company n'ubundi ariko twibukiranye yuko mbere yuko company ifata inguzanyo ubwo twavuze nk'igiye bya basize bikajya ku munkiko ntabwo company ishobora gufata inguzanyo body ya company ta itemeje ko inguzanyo zifatwa Ineko rusange rero yemeye kuko wibuka ko hari ikindi kintu hari ikintu Maître Maurice yatubwiye hari ikintu Maître yatubwiye ibyo byose Karenzi ari gusobanura keretse hari na statiza z'iyo kampani mu gihe rero zitaraza rero kuko ubona icyo kintu kigiye gukurikiraho ubagiye gukora stati zizagenga iyo kampani izo stati se zizasubira inyuma zibe muri zijye muri retroaction zizagenga amafaranga yari yatanze mbere ntakintu azagera no wahindura stati donc wahindura nababyita gute biriya zira detail zira detail zo muri za detail zo muri RDB zerekeza kampani bazita kampani details aha uyu munsi wavuga uti ni urugero capital ivuye kuri miliyoni 100 sibyo igiye kuri miliyari 3 sibyo kibanza kwemezwa n'abashareholder kandi barabyemeje uyu munsi nyine babyemeje akugiye bazashobora kongera kubihe bizajya mu nteko rusange byemezwa oya ntabwo si nteko rusange iracyafite aho ihuriye ubu ngubu byarangiye nteko rusange yateye agaciro nteko rusange hazajya habaho inteko rusange y'abashareholder ubwo bindi abayovu oya sibyo kuko association ntabwo ivuyeho ariko association izareba bya association gusa ntabwo izivanga mu mikorere ya kampani rero kugira ngo ifate icyemezo cyemezwa n'inteko rusange y'abashareholder cyane ntabwo inteko rusange ivuga ngo ni Juvenal wenyine uyu munsi uzajya yica abashareholder munini wa mbere ni association wabyibagiwe ko ufite 67 pure abashareholder munini association nabo bafashe general wari wungirije Juvenal bakamukura muri company akajya muri association ndetse na yarasanzwe n'umuntu ari ahubwo bakuyemo Juvenal bari abasigaramo bafite inshingano zo kujya kumubiriza abanyamuryango ba association sibyo kugura za shares za miliyari 2 urumva bakazigura ku buryo mu myaka 3 zizaba zishize zitashira ya miliyari imwe isigaye bakaba abandi barayiguze yarashize ubwo migabane uzabona icyitwa inteko rusange shampiyona isozwe
hashe ibyitwa company bibisantare muri bavuga bati Juvenal dore nta gikombe batwaye ntaki usange association yonge yiruseka muzabibona oya amategeko yajemo company na amategeko na amategeko niba niba byageze muri company none se abantu bumwe ikipe nigera association nigeraho ikabyanga nka association ikavuga ati uzabyanga uzikindi zakora ikindi zakora nibyanga kavuga ati twebwe bakaza association batu nta kipe twigeze dutanga kandi barabikoze ajya ngira barabikoze ariko ne ko rusange yayo ya association ishobora kubihindura ariko tubona abakuru bayiguza umuntu n'izi nabo babihindura oya kandi barabikoze ikintu bazakora ariko association mwibuke ko association nyine ntabwo ari business oya association ifite abayihagarariye ariko mu kintu gihari twi migabane yacu twi muri company turayitanze uyishaka naze tuyimuhe cyo tuvuye muri association ariko nibwo uyu munsi bavuze bati cyo butwayitanze iyo ikipe tuyihaye company ubwo byanye ntabwo bazayitwara ubwo bazasizava muri association idafite ikipe idafite ikipe niko bizaje iyo association idafite ikipe ibaho niko bizaje icyo cyaba kibazo kuki niko bizaje maze ikipe iri muri company rezi ikipe iri muri company yo byarange umwe ka ubwishyu na association yakora ni product Ikintu association yakora cyo nabonye nuko ishobora kumuna kubenga nyuma y'ino sezo kwicara ikavuga iti twebwe n'abantu bafite shares nyinshi muri ino company tusanzwe witwa Juvenal Vukiyada atari kuri rwo kuyobora kuba chairperson w'ino company tugiye gushyiraho undi muntu ibyo babikora nyuma y'umwaka bahita babikora ibyo babikora bakamukuraho bakamushyira ku ruhande ariko nibyo shares zikagumaho akituriza gukomeza gushyiramo n'amafaranga akabatega imyaka itatu bakajya ku murongo bakavuga ati buri muntu nashyire shares zize hanze icyo cyo bagikora kandi nayo imyaka itatu nicyo bagasanga shares za association ziri hasi bizabirangira azahita yiyobora none wako kanya ni direct none none azayiyobora n'akiri kintu association yakora n'akiri kintu association yakora ariko tumva byawe n'ubwo abafana bizagenda bityo ngo bazigaragambye rekereka nta kintu babikora uko ikipe yitanze muri company already ni ikipe iri nicyo kintu association yakora izabona na agaciro muri ya migabane iki kintu gifite prejudice ni bari prejudice ubu muri asset gifite jurisprudence ya Kiyovu company ubu ni nk'umutungo wayo ni nk'uko bavuga ngo Kiyovu ifite imodoka ubu ya company ni ikipe ngo ni nk'imodoka ya company nabo bashatse banayigurisha ubu ngubu bemere gufata Kiyovu bagashaka kumwira bakayimugurisha ubu yabaye produit bashobora kugurisha nabo arimo kukubwira ngo Kiyovu solution niramuka ibonye ya company bitayungura izavuga twe tuvuye muri company ya migabane yabo bashaka umuntu bayihera ubu basubire mu kibuga hari nubwo Juvenal yayo kibuga gute se bagira neye cyane bashinga indi asosiasiyo ariko bazaba bavuye bashaka gushinga ikipe nta kipe bafite bashaka gushinga indi y'abagore bashaka gushinga ya handball ariko iriya ya football idahari muri company ne ya football bayishinga bakayitinga bakayitira indi zina ubusenguzi bwangi aho bishyira Kiyovu Sport Association dukurikije context ibintu bikorwamo n'amateka y'ikipe nuko ibintu bigenda umunsi ku munsi Kiyovu Sport Association irimo gutakaza Kiyovu FC irimo kuyitakaza buhoro buhoro kereka niba zabitangaza abayovu wenda bakikamata bakaza bagatanga ayo mafaranga bakayatanga ariko nibitaba ibyo barimo kwenda bayitakaza buhoro buhoro bizashiduka ikipe yatwawe n'umunyamigabane uzaba ufitemo amafaranga menshi muri kampani icyo gihe kandi afite amategeko amurengera amuprotege amategeko yarakariye kampani nyine ku buryo nta muntu uzabuza kuvugira ibyo asakuza ngo Kiyovu nyamara avukiye iwacu cyangwa ngo yaryaga mu rugo bitari twajya tubona mujya ritari no kwishoramo nta mpamvu nange nibyo mvuga abo ngabo ubwo bagiye abantu bo kuvugira ku ruhande ubwo niba bashaka bafite amafaranga ntibayashore hari ikintu Kayumba hari ikintu Kayumba yambwiye ntiyari ari n'umwe bafashe ibyo byemezo kuko ntari muri komite ariko yambwiye ati urabona njyewe uko mbyumva njyewe sindi tayari kujya mu bucuruzi muri Kiyovu sibyo ninagura imigabane n'uyu munsi imigabane nagura nayigurira Kiyovu nka asosiyasiyo sibyo ati kandi njyewe ntacyo bintwaye mu gihe Kiyovu yaba ifite 60% mu rugero y'imigabane muri kampani sibyo hanyuma ya 40% isigaye ni urugero wenda Juvenal akayigura akaba yifite sibyo none wowe akajya acuruza inyungu ya 40% yegeye nka asosiyasiyo sina mubaza inyungu
kuko ni uzashora sibyo ni uzafata umukinya mugurisha na 150 mugurishe ahembe agira ate acuruza ashake umufatanya bikorwa ati ngiye ku bwanje ibyishimo sibyo natsinda Yemenye muryango wa cyo ufarakije bwa 40 ajya yicuruza arambwira ati kandi cyo abantu bibagirwa uyu munsi turabivuga nka kiyovu yungutse tuvuge ko yungutse ariko atansiyo ya 40 ni ihomba amafaranga yashowe na homba nabo zabyimenyera abimenya gute azahomba azihombera azayabaza ndese ni company yahombye cyose nakina zabaza association ni yahombayo Asosiyasiyoni ya homba na abantu benshi bagabana igihombo niba ari abantu 500 umwe yatanze miliyoni kimwe n'umuntu umwe waguze ufite 40 ku ijana reka nk'ubasosiyasiyo hari amafaranga barana libera ngo bavuye ngo bariyashyizemo kandi ntacyo na kimwe ari bashye niba ne kiri fictive ni cipe gusa yego urumva bivuga ngo igihombo cy'i business kiragaruka mu kutima cy'ivenale iguru iguma ko yari yemereye ubwo ngo ibi bintu bihombye turamutse tubaye pessimist bino bintu bigahomba ibi bintu biri kubakwa muri Kiyovu n'ubwo ngo Kiyovu yasubira nk'uko yari yimereye oya oya iyo company bayo baguze cyambere guhomba ngemezwe n'urukiko nako umuntu bavuga ngo nahombye ako nakambira akakabiri iyo company ihombye bayita aba administrator abantu bagacunga igihombo ngo Kiyovu bashaka undi muntu bashaka kufata nkanje arabantu bari certifié kubabandi ibihombo abantu cyane bakaba bati fata Kiyovu umuntu wigenga uri private uyi managing mugiri mu gihombo mugiye turi gushaka umuntu wayigura wazahura igihombo cyangwa se tuyira ikide tugurishe iyo possibility rahari ko ikipe ya sesko se bambe ibyo bintu nyine byo habaho no gusesa ikipe bikaba nawe byagenderamo barikida company ariko company barikida imitungo yayo cyo gihe bavuga mu kurikida bavuga ati Kandi Kiyovu twumvisari umutungo wa ishyira bucyamunara bashaka Kiyovu azayitwara sese nakubwira nti arajye hahe umushahara mu umuribeyo kireka urezi gucyumviza aho ahirwa prosper muri cyamunara arayihaha ayisese gusa uko yuguze ikintu se ntemere guhita ugisesa oya nokuvuga ngo ese undi iyo tuvuze Kiyovu tuba tuvuga iki Kiyovu nka produit hari iryo zina ya Kiyovu uyu munsi hari abakinnyi ifite buraba ari abakinnyi amakontra yabo ni umutungo wa Kiyovu niba hari umukinnyi wagurisha miliyoni zingahe amasezerano bafite yose ni umutungo ariko ni umutungo ushobora kugira ngo icyo kazima nawo erega uzi ko association ifite uburenganzira nayo bwo kuvuga uti uyu munsi dufitanye amasezerano n'umujyi wa Kigali uduha miliyoni 200 sibyo 200 nta association natwe tuzatoshira muri Kiyovu nk'imigabane ubundi imigabane naho bazana babatera nkunga ahubwo twoze tuvuga nuko ngo niba company wenda Vivena azavuga ati jewe n'abashoye maya igihe kiniki n'uzo avuga ati niba ruko dore natwe imigabane twashoyemo kuva intuzi yaza duhereye ku mafaranga wenda miliyoni 400 umujyi waduhaye ushize gutyo nazo bakazi bakazibaraguye kwa mugani abasponsor bazajya kubera uruhande tukakubwira kandi buriya abasponsors bazajya mu kurehera uruhande ufate nka y'umujyi utanga association abangawa ya Kiyovu Sport na association oya baya FC jado oya baya association hari Oya baye FC oya na gari FC kumpe na association ayika yashira muri company ese intuza company vuze twe muri gumura cyuzo igicuruzwa cyacu igicuruzwa ni cya company rega iyo Kiyovu Sport FC iyo se umujyi wa Kigali tanyira amafaranga ariko icyo kuvuga iti aya mafaranga umujyi wa Kigali uri kuduha nka Kiyovu Sport FC natwe ni igishoro ni wewe na yabo na yacyo niyo mpamvu twabuze Kiyovu wenda ifite agaciro ka miliyoni 200 niyo mpamvu twemeye kugira ku gaciro Kiyovu FC umujyi wa Kigali nk'urwego rwa leta ntabwo rwashyira amafaranga muri kampani ntabwo rishobora kumvikana amafaranga bazayashyira hamwe irondo ishyira hamwe naryo biyashyire muri kampani kubera impamvu kubera ibintu runaka bakorana none se ikibazo gihe ayo mafaranga ashyazi za ya asosiyasiyo muri kampani ahubwo mu kibazo aya mpamvu ngiye ahubwo numva ibyo bizazahura cyane aya ngiye numva impamvu nabyemeye ibyo ngiye byose banze dusona metero kandi gato yakoshobuga ku kigero cyaravuze ahubwo abayovu bamwe na bamwe abo twiye tuganira inyuma bahubwo bavuga yuko amafaranga yose yakoreshejwe mu kugura abakinnyi mu bihe byashize ayo ari nayo bavuga ngo n'umwenda ngo Juvenal abereye mu Kiyovu bavuga yuko ahubwo ava muri ya amafaranga yinjire batera nkunga ibyo byo barabivuga ariko barabeshye noneho bakavuga bati navuga ko ari shares yaguze muri Kiyovu
Natwe tuzamubwira yuko tuzamwereka umuci waduhaye aya naye naye. Ni Kigali mu myaka itatu ishize waduhaye miliyoni zinizi. Natwe kandi muri cyo. Natwe ni shares. Ubwo natwe ni shares zacu. None usange batagira. Ubwo hano bisa balance. Abantu ko no bari kibazo. Abantu ari mu kibazo. Iki kintu ko no bari arakandi kantu gakomeye. None se ikibazo ari ikintu kitwa ari ikintu kitwa valuers. Uyu munsi sibyo abagena gaciro abagena gaciro abantu bavuye n'abantu retisi yahaye n'urugaga nk'uko baba bahesha b'inyigo urumva metre uyu munsi bazicara bavuge bati Kiyovu ifite abagena gaciro ntago bagena gaciro gusa kar active hari nibyo bita passive no kuvuga n'ibyahese barabireba bashaka kuvuga bati Kiyovu ifite gaciro ka miliyoni 300 uyu munsi sibyo ariko Kiyovu ifite amadeni ya miliyoni 500 yego sibyo tuvuge nibasanga ifite agaciro ka miliyoni 500 ikaba ifite n'amadeni ya miliyoni 500 ubwo nta gaciro izaba ifite bizaba bya balance bizaba bya agaciro n'imyenda ijya imyenda nayo izamo izamo mu gaciro mu gaciro imyenda oya no se Manchester ko twavanga ifite agaciro ka miliyari zingahe kandi irimo umwenda wa miliyoni y'amafaranga yego usuko Chelsea muri izera miliyari enye bavuze 500 basi babazemo na miliyoni miliyari imwe na 300 Bramovic yari yaregurije nari ibaziyemo nayo n'umwe nawe urabura nawe urabura nawe urayidagira niho bango bashaka gusanga cyo ifite agaciro ka miliyoni 500 ariko n'urugero ifitiye Juvenal miliyoni 300 ugasanga ya mafaranga ya Juvenal sibyo n'uyakura murasanga kiyo bifite agaciro ka miliyoni 200 icyo rero mvuga nge ndabona bino bintu bikigoranye kuko tufate nk'umuntu w'umutemera Juvenal w'umuyovu uri kuwagira ijambo we araza kuza arebe avuga ati Juvenal ibyo avuga ko yagurije ikipe kuva iki gihe iki n'iki natwe twarabigurije natwe icyo gihe oya ntabyo nibora avuga ati natwe twari amafaranga twashoyemo naya ahere kuri ayo y'umujyi ariko bigomba kuba muri kontabilize kuko iby'umujyi biri simple biroroshye nuko ngo n'amafaranga ugeza ko umujyi utazana amafaranga mu gice cyangwa mu yoze mwishimo bodi mu byo yahaye inshingano komite harimo no kuvana nimwe muri mu muyobora ikipe ntabwo dushaka ibintu byinshi kuko ikindi kibazo kiraza kuba mutubwire ngo Juvenal hari amafaranga yahaye ikindi kibazo kiza kuba ni ukuvuga ngo ni ibintu biri gukorwa muri Kiyovu ariko babikora banishyiramo aribo bakteri ariko banigenzura se muri kubyumva nuko ngo Juvenal avuga ko ari byo yashoyemo n'uyu bari babanyemo Ndorimana wasigaye muri association ariko kandi nabo arabashoramari icyarimo ari nabo bakire amafaranga y'umujyi urumva ko nuko ngo byagombye kuba hari abandi bantu bari netre barimo gukora ibyo bintu n'ubundi niko bimeze no kubitandukanya ko Juvenal yoborago association na company iki byose ubona ari ibintu bivanze kubitandukanya byo ni byiza ariko icyo nkubwira ku by'imyenda hari committee zagena kavuga itapana kuvuga ngo general vice president yarishimye rubavu aha bakinye 50,000 buri muntu ngubwo ni umwenda no sopana kuvuga ngo kanaka yatanze prime ngubwo ni umwenda no bo bazabara bavuge bati dora abagurije ikipe mu buryo bw'officiel amafaranga yo kuraninga ikipe naba kandi ayabazwe gutya dore ibimenyetso dore naho bayaverishije dore nibyo yakoze sibyo ayo mafaranga azahagwa agaciro nk'umwenda sibyo w'umuntu naho ngaho bizasobanukira umwenda uzahabwa agaciro ari uko komite yuhaye agaciro ikagaragaza uburyo watanzwe wafashwe n'inyandiko ziwuherekeza bigatangira ryari rero babyumvikanye baravuga bandi ati ni uguhera umunsi kampani yatangiye kandi Juvenal yahamagaye ikipe mu myitozo nyine turavuga bizatangira ryari rero uburenganzira yahise ahamagara ikipe muze mbahembe ngenda bahemba yanjye mbere yuko umujyi wa Kigali yatangiye ariko ibyo bintu ntabwo ari byo Samu iyo mikorere nayo urumva ko twitwa tariyo kampani de jira hari kuko akomeza guhemba amafaranga yese kandi hari kampani ubu noneho ni imigabane agiye kugura ariko iyo migabane nta nubwo ayakura mu mufuka we ahereza abakinnyi agomba kuyashyira kuri konti ya kampani hanyuma akajya ava kuri konti ya kampani ahemba abakinnyi niko bimeze ntabwo ayabaha mu ntoki ariko uyu munsi arayashyira muri kampani kampani ihemba abakinnyi ariko ayashyiremo nk'imigabane yego nabwo bizoroha kuyabara bazavuga ati kuri tariki nashyizeho miliyoni 5 kuri nashyizeho miliyoni 10 ariko ayagiye yaverisa kuri konti ya kampani ariko icyo mutumva ni uko ikipe nka Kiyovu FC n'abanyirayo yari iri muri capability ni ukuvuga ngo ntabwo uyu munsi yashoboraga kuraninga ntabwo bahembaga ntibari batangira imyitozo kandi harabura iminsi ingahe ni ukuvuga ngo association guha kampani ubwo bubasha
nuko uwo ugomba kuraninga ikipe ari we Juvenal yabwiye agati imbere yuko jewe nkomeza imirimo yanjye ndifuza ko bijya muri company tugakora akazi tugahatana tukarushaka igikombe kwa amafaranga atazaza amafaranga yanjye ejo nazaba sagiye hano banseka ngo yahombeye muri Kiyovu bizito ko ari business nakoze nkahomba cyo genzi cyaza abana banjye babwiye rero dore nashoye muri business imeze irya ndahomba ariko nibigoma association ntuyiteri ntuyicuruzamo urayiha yego association uyiteri nkungu ubusangiye cyo ntago yicuruzamo ubona Juvenal ubona nka fizi afite ngira ngo yari yanabitangiye n'ubushize nuko yageze mu gati munzira akisubiraho nk'umuntu ufite amafaranga we arifuza kugira ikipe ye ni ubona ko ariyo ari fizi afite atabangirwamo nta ikipe nk'uko Kenisa afite ikipe ariko nanone yisanze mu ikipe y'abaturage kandi arashaka kuyihindurira umurongo yego uretse ko giye kubwange n'izi ikipe zindi z'abaturage zakaba ariko zikora uvuga ko muri business wabyo banzure ka Kiyovu iraninge ni buri zababereye intangarugero nibikunda nibida kuko nicyo kintu abantu bahaza ariko nanone association twarazigerageje imyaka myinshi association zo ntizatera imbere ntago ntacyo zatanze mureke abantu bagerageze n'ubundi buryo model yindi turebe ko wenda hari cyahindi gusa company ntago ari mbi ariko imikorere ya company imeze nko kugenda ku magi none se muri urashaka kumbwira ngo company Kiyovu uyu munsi uzaza ubibwira uri Ferwafa ngo tugiye kwerekana match zawe tuzagura miliyoni 8 ku mwaka ibyo bintu wabwira company wabwira company je nemeze ko bizagongana kuko nanone impamvu wayibibwira nuvuga ngo amategeko y'umupira harahandi nanone agaragaza ko federation ariyo iyobo ni ifishinzwe ibikorwa bijyanye n'umupira ku ifasi ahana ha federation bashobora kuba bajya muri league byiza bajye muri league amakipe yiyobora nicyo kintu cyo cyonyine cyabakurayo ariko ibyo niyo byaba bidahari no Rayon Sports ntigeze kubabwira ati ntago twe match zacu muzerekana ariko iyo baze bakazerekana muri Rayon Sports yo kwisora mu kibuga ntago mwaza kubangamira score do miliyoni 200 kandi kandi bazakora niba Kiyovu Sports FC yeguriwe company baza hari nibintu bazajya guhinduza muri Ferwafa cyane bagomba kugenda bagakuramo Kiyovu Sports Association muri Ferwafa bakinjizamo ufite ikipe none uyu munsi kuko Ferwafa idiringana na nyiri ikipe cyane asiyatura no gushinga n'ibindi na alimentation n'ibindi bintu bishaka ariko nyiri ikipe ni udiringana na Ferwafa directement ubwo ntekereza ko aribwo ariko ntabwo ari bibi ntabwo ari bibi kujya muri company gusa company impamvu bizagorana nuko company bisaba gukurikiza amategeko ijambo kurindi iyo kwa kundi ushobora gufata amafaranga ukayasohora ukayinjiza ugakora amadiru ku ruhande bizajya bica muri company kandi nuko twabonye uyu munsi shareholder mukuru aracyari association aho ngaho ni naho ba bantu wenda batavuga rumwe na Juvenal bashobora no kuzamutegera akajya akora ibintu bakabyanga kuko reka na association za bafite ntuzi ubu niba bafite ifaranga bakazana ati tugiye kugura umukinnyi wa miliyoni 200 bakabyanga umushareholder atabyemeye se urumva wamugura yego kuko urumva bagomba kumwotoriza akavuga ati abanyiri ikipe babyemeye cyangwa se babyanze ariko abayovuma rabyumvise ku bintu bimeze babyumvise gasaso ati salama ubisobanuye neza rwose nkwemereye akarahuri metre ngo baragura ibyo twasobanuye nizere ko babyumvise metre yemereka tugushimire cyane ya murakoze tugushimire tuzakomeza tukwitabaze harya ubundi ukorute umuntu wagushaka yakubona ate utanga izi service bigenda bite bo ikibazo muramba barasingisubize jado warabizi ntabwo twemereye kwamamaza gusa ikintu navuga nuko ndumwavuka unganira abantu mu nkiko na ikirenze cyo ngicyo cyo kirahagije naba nishyize mu ntambwe dizi cyo kirahagije ahubwo icyo nakongeraho nuko numero ya Maurice urumva ngira ngo nayo singombwa abankurikira ku mbuga zanjye bayibonaho yego ko okay bagushaka bura tugira discipline mu rugaga hano nabonye abana metre Maurice munda warashe umuntu twabanye twakuranye nugira ikibazo uzambwire nzamugusabira imbabazi si wowe barabara yego niwe batoniye niko bamwita
Tushimire rero. Ibyo rero shimira afatanya bikorwa reje. Bari mu Didos abantu bari kuva gufata abana ku ishuri bayibagurire Didos desa gusa twari kumwe na Irafiki akadomo com no website itwa gutyo. Niyo bashyiraho ibintu byatakaye cyangwa byatowe. Wayishata akadomo Irafiki akadomo com ukibuze ikintu cyo gihitujyaho ugisangaho. Twari kumwe n'uwacu baking kuri cake nziza cyane hano ano kisimenti kuganda kamabuye hateganya no kwandori harazwi twari kumwe na Bavaria nziza cyane 8.3 ku nzoga twari kumwe na Tsinda pe abantu mukomeze mu kanda kanyenyeri 5.6 urwego turi kumwe na KDM Sports rya duka rya mbere ku bikoresho bya sport hano mu Rwanda ko bagira original ibikoresho by'umwimerere gusa biburayi bya sport ama suplesse ama godio kila kitu na forte bet. Yes, abantu bakomeze kubicera 2,500 gusa bitomborera imodoka. Yes, biteze imbere. Nuko nguko. Mwakoze cyane, yakoze cyane Maitre, akoze mwese abadukurikiranye kuri page acha YouTube channel Fine TV Rwanda. No kuri FM 93.1 tuzasubira ku munsi wejo.